Ariko se na papa wawe? Ahubwo njyewe Itonde, reka genda ninjire gake. mu nzu mbane nawe. Umva se, genda gake. Wigeze unyerekana iwanjye none? Ntabwo se turi bugiye kudafite amafaranga yo guhaha? Ntabyo mwari, ngende nigiriye mu kazi, ntabyo mwari mwambwiye. Ese umuntu yaba gusa atariye? Amafaranga se? Saye ubu se amafaranga 200 koko yahaha iki abantu batatu bajya bagahaga? Njye ko yanungaga. Yagutungaga ariko uri umuntu umwe. None? None rero watura umuryango. Sinakubwiye ko nta bushobozi mfite? Yaranungaga, nawe ugakwiriye natwe kudutunga, aho uza gushaka agasake hari ukabaga nyine. Njyewe mbaye Aya mafaranga se 200 yabaga? None bigenda ute? Ariko mwagiye Nakubwiye ngo uzajya ununga. Urirebera isi irabona, twirukankamo dushaka kubaho. Aho uri hose jya wibuka ubutaka unambira ubishaka, nanjye nige gutamba. Unambira ubishaka, nanjye nige gutamba. Nambira ubishaka, nanjye nige gutamba. Ibitotsi ni byinshi. Umusheri abana n'umukunzi we nk'uko nawe chéri wawe wa mukecuru mwabanaga, ariko aka kagabo ko gashobora kuba ari akabwa. Ibyo ni ibiki kandi buzanye by'amasheri? Amasheri. Impamvu wowe warifashe muzehe, urifata wirukana umukobwa utambwiye, kandi ndi umuturanyi, uhita wirukanka, wafata umwanzuro. Urambyiga nawe n'ibyo bintu byawe. Ariko byaragabanutse. Wa mugani ko mbona wabaye maneke? Si wakinyimye se iki gitomati kugira ngo umukobwa wacu ajye guhirimbira? Iyo utamushakira umuhirimbiri aba ariho neza. Kugira ngo umukobwa wanjye ujye guhirimbira, iyo namushakira umuhirimbiri, byose ni biki? Ibyo bivuze iki? Nuko umva wowe, impamvu uri n'amafuti. Ngenda amafuti? Uri amafuti. Kushoza uko nsuzugura sha, ngenda amafuti? Uri amafuti. Gute ufata umukobwa ukamwohereza mu rugo utazi n'iyabo wari uzahaba? Ndi amafuti nubwo njyewe nshaje, bishatse kuvuga ngo wandinze amavi? Uri amafuti. Mvutse. Wagahinda. Nta muntu ujya nsuzugura. Wagahinda. Dukozanyeho. Ariko muze dukozanyeho. Uri kureba ibyo biteze, ariko ukagira ngo njye nakwicanga sha. Waje ariko. Wambona? Twahaguruka. Wambona sha, wambona, eh? Twahaguruka muze. Eh, urakinga Muze sha. Turaguruka. Amarura akagabo sha. Ahubwo Ariko imyitozo urayizi? Imyitozo urayizi sha? Ndayizi. Ahubwo wowe ufite ibibazo, akadage k'agasaza. Ko mu Rwanda ko muri Ikigaragara cyo kuba Turimo turapfa akira. kubera yuko Oya. yagukuye mu rugo akakwirukana. Reka ibyo. Reba ukuntu hari igitomati, none dore wagira ngo usigaye warisize urusenda, agisaza we. Oya. Mureke kurwana, ndeka. Respect, respect. Ariko urarwana mu rugo rw'umukwe? Respect. Ubwo aramutse aje agasanga uri Respect. kurwana, wavuga ko muri mu biki koko? Aha ni ku mukobwa wanjye, narakurize ngo isukari. Wari uzi n'aho mba se? Uranangira. Udashobora kwicara ngo wiyubahe. Respect. Ahubwo uri amafuti. Mwicare. Ubundi data na sereka bahanaga iwe. Ubundi data na so. Agira impuhwe. Buriya wari uzi ko uriya se umugeni we na data bankoreye ubukwe? Kera. No kunywa akantu. Tumeze neza, turi kunywa akantu. Uranywa akantu rwose, nta kibazo, aba yararangwa ndamubona. Umusaza dore. Uderukana kera cyane. Ariko se ka gasambu? Ariko ndabona nawe ari ibiti bibisi, nta kibazo ufite rwose. Ariko njye ntabwo mfite amajimbiri, njye se mfite amajimbiri? Ureba ayo majigo yawe. Kera uri imifupa, none cyangwa amakote masa. Ntabwo bireba. Urabona ko Ahubwo wanda warasigaye kwita yaho aviriye mu Burayi. Burayi bwawe, urabona umusatsi utamushizeho, inzara iramwishe, umusatsi wamusizeho weshe. Akiyari ubu nta karima k'igikoni yakora nk'aka ngaka mba afite. Ko byoroshye kuba. Njyewe ndimo ndakora jardin. Mwana we, mbega umuruho! Numva n'akagongo keruye kandi karabe niruhukire kugira kuruhuka. Si umuzehe we ari hehe koko? Si umwana wanjye ameze ati? Ya mwana we, wambwira ukuntu umwana wanjye ameze? Ndumva nanamuhangayikiye. Se muzehe utanaza ngo ambwire uko bimeze? Ndumva nananiwe. Irakimutse mukecuru, kagakecuru kanjye kanekere, agakecuru kanjye. Muzehe wanjye! Ere! Urugendo rwawe, muzehe. Uragenda uroba amahoro. Umwana wanjye? Umukobwa wawe na ya mabuno, yewe, baramubaje. Muzehe, narakubwiye, umwana wanjye ntagira ikibazo. Umwana wawe ntagira ikibazo. Umwana wanjye ntagira ikibazo, muzehe, narakubwiye. Bizagenda gute? Ntabwo tuzabyumvikana, muzehe. Njye nawe? Njye nawe? Niwe wamwirukanye. Ubwo washakaga kugira ngo nkomeze ntunge abantu batagira aderese hano muri uru rugo rw'iwanjye? None ubu si ubwo ngubwo ko ari biragushimishije, muzehe? Agakecuru kanjye karekere, agakecuru. Umva icyo noneho nasanze. Ako mbaza ngo wasanze bimeze bite? Wamubonye ute? Ureke kumbwira ngo umwana yapfuye se. Niyo mbwira uko byagenze. Yarananutse, ariko nubwo yananutse yasanze umugabo barabanye, nta kibazo yigeze abwira, bameze neza. Umugabo yari yagiye gushakisha. Cyakora nasanze agasafuriya kameze nk'ingofero yanjye, gasa gutya, umugara, karimo ibintu bimeze nk'intuze bino nyine bimeze nk'amarangi yantuze, ngo ni ibikoma, nimba ari ibikoma. None se By'iki? Ubu Menya bya sondore nibyo yinywera. Nase nk'uko wabibonye nk'umuntu mukuru, wabonye ameze neza? Ariko umugore ufite umugabo abiki? Umugore ufite umugabo abiki? Ubu wowe tumara imyaka ingahe? Ntabwo nakubwiye yuko nagushatse muri 30, aribwo wanyambitse iriya mpeta? Ariko njye meze neza. Umeze neza nyine, n'undi nawe ameze neza. Inkoni nayo irimo yakaba ari myinshi. Uzajya uhora umbaza iby'umwana wawe, umbaza iby'umwana wawe. Umukobwa wawe ameze neza, cyo nabonye cyo ameze neza. Ahubwo mbwira, urashaka ko yagumayo cyangwa urashaka ko tumuzana? Njye nabonye uko ujunjamye, ujindiriye, utumitse amajimbiri. Umwana wanjye umuzane, umuzane, ntabwo ibyo icyo ameze neza. Uzamurongora se? Ubwo mfate umwana mukure ku mugabo, ngize Imana mviriye ahangaha n'inda zabo, ngo aje ahangaha, aje kugira ati uzamurongora? Oya, unzanire umwana. Uragatsinda. Uko aje ameze, ayayaya. Ariko buriya nta cyiza nko kubana n'umugabo Toto Vide, nubwo ari kanyota wayangishije inzoga, ariko nyoye ihaho ry'umugore. Mbega inzoga! Unzanire umwana, ntabwo ibyo mbyumva. Ariko reka manze nkubaze, wanshatse ari uko ndi umukire, ndusha ubukire iwanyu? Oya, unzanire umwana. Ndakubaza, wanshatse iwanyu njyewe mbarusha ubukire? Umugore yajya gushaka umugabo, ntabwo ajya kumushaka ari uko iwabo yabuze icyo arya cyangwa icyangwa icyaba ashaka ni kimwe, agakoresho ka African Movement. None wowe urajya kukamukuraho gute? Azanira umwana ameze neza, nta kibazo. Nabibwirwa n'iki? Ariko icyo nkundira umugabo wanjye agwa amahaho, ni ukuri noneho waruhaye pe. Yewe, meze mutera? Komera, komera. Karabaye, njye na tete vide, ariko nyine banzanye amahaho kugira ngo utazasubira iwanyu nabi warasingamye. Cyo geragera, ahubwo numva nananiwe. Ariko noneho uyu munsi nawe rero uraza ukananiza, ntabwo ndi bujye mu kugutunganya. Reba ukuntu usa. Urareba n'iki? Kuba wihomekesha amaso nawe wigeze agakumiye, jya umenya ko ushaje. Ahubwo umva mukecuru, nyirakimuteye, nyumva neza. Ndakumva. Mfasha, genda undebera agatabi unzanire kwanza, manze nkasome neza, manze nongere ngarura kuke mba numva na meziri zavuyemo. Guruka. Abakondakonda kandi abayoza intoki uzitonora, nawe wajya wemera gusaza. Umugore mwiza, ndagukunda. Reba tete vide, tuba turi kumwe, rwa rusaza ruba rwanzengereye, dore n'ubu ngubu kacyarimo kari gashizemo n'urwanda rukubise hasi, ariko mba nasinze nkasinda nicyo kurya kugira ngo abantu amabuno azahora ari amabuno, nta kuvuga ngo umuyaga uzaguhuha tujyane ibintu mu nzu. Nanjye nicyo mukundira rega. Ariko nashatse neza pe. Ubu tete vide arahazi ngo ndi umusazi, ngo ntabwo nashatse, ngo nta rugo ngira, nta nubwo azi n'umugore mfite. Yirirwa arambwira bugambo budashira. Agacupa nubwo aba yakanguriye, ariko aba yabaye umuresi. Madamu wanjye nzamukunda mpaka kugeza niyo nsaziro ryanjye mfite. Ariko mugenzi, nawe usazanye umucyo kabisa. Mba nibona kureba uburyo ubona ugenda wikubita utuntu tw'uturungo tw'uturunge, ubundi sha, mu buto bwawe wakongera akakunsubizayo. Asha, uranakora ari ibyenda byose aba yafuze sha. Umva, abantu baka abagabo baca inyuma abagore nkawe, niyo mpamvu urinze unsazisha. Chéri. Karaba umugore mwiza. Bimeze bite? Ariko njye rero nta kintu twavugana. Reba inzara zanjye zirashokonkoye, reba imisatsi yamereyeho. Ngewe uzahora usinda usinda, nicyo kintu nzatahira se? Kose wa mudamu mwiza, mugore mwiza, kubizi ko ntaho mukinga, ko ntacyo mwima, nta mafaranga aba yawe, kandi ntabwo ayo nari mfite kuva kera nayubakishije, none ayo nari mfite nayubakishije n'iyi nzu n'ibipangu. Kose mugore mwiza, waretse kunaniza, ahubwo kamugira inama. Nujya ubona hari ka gahungu k'akagabo, kigabo cyo kintu mbona gikunda kukurebagera cyane, kiriya kigabo ushobora kugenda tukagikuraho n'amafaranga, tukubaka ubu bubiri, tukubaka n'ubuzima. Gusa nitwe twishimiye ko tuzakomeza kuba gutya dusabiriza. None se nawe ibyo ngibyo urabizi? Wari ufite utwara twiza kera tukiri tubikora, none Jya ubibona. Zamura rero, zamura mbanze nikoreho, ubundi nanjye nsa neza. Nanjye kukubwira. Ahubwo nyine kumbona nsa neza. Nanjye kukubwira, kiriya gihu, kiriya kigabo, nta kuntu twe twazagikuraho, wenda ukazakizana nyine kibeshabesha, njye nzabigufashamo, kiguha amafaranga y'inzara n'ay'umusatsi. Ariko nawe ntabwo yambona nsa gutya. Banza umuhereze amafaranga aho ngaho, mbanze nikoreho, ubundi ambone neza nanamukurure. Urangora chéri wanjye, urangora kanumva nyarwanda. Aha harimo amavuta yo gutekesha biriya biryo, aya ngaya ntaho ugenda. Si ureba ahubwo, si ureba umugabo wanjye rwose. Rero n'undi turakundana, kiriya kigabo ni ukugenda nkahita nyikura. Ahubwo bikire vuba vuba. Ako chéri wanjye, uri nk'igitomati ariko. Sinzi impamvu. Nawe urabizi. Nicyo rero ngukundira ubundi. Ubu ngubu iyo umereje hano amafaranga rwose nkahita ngenda. Ariko uyu murwa wa mana we, ibi byose sinzabivamo byo guhora narabaye nyirandukiye. Bizomana byarahunga. Ibiceri 200 si ubu koko yazabasha kugura amakara, akagura inka, akagura ibyo guteka. Mana we, abagabo b'iki gihe birutwa no kutabagira. Ahubwo n'inshishi ziranondagiye. Mana yanjye. Bimeze neza cyane. Sha urabuze ariko mana. Si unabuze cyane kukurusha we. Nukuri kw'Imana. Ntiwajya ugatinda ukagenda ugahera ubona kwera nyine tu. Ntabwo biri. Sha wajya ureka. Oya se. Sha ntabwo neza. Oya se namba. Sha none se akazi nyine ka kamera. Korora. Bimeze neza cyane. None se be. Ambwira akantu kamwe. Kameze neza. Nyine hari akabazo nyine kari kabaye kukuza kuzo nyine basi wanguriza nk'amafaranga nkawe urabyumva nyine basi 3000. 3 nyine ayo niyo mafaranga ubashije kwaka kuri uwo muco ko ariyo waba uri. Gusa nyine jewe nzofata yasha nzomutabira rwose. Ehe shamba ryanje none ryaje kuba irya leta asha hajya nyine baranyinonera amashami ariko ega abagabo mupfasoni yewe mw'ishamba ryanjye ninde muntu wakubwiye ko baca baritemamwe ibiti? Ntabwo ariko natemyemo ibiti mu ishyamba ryawe. Ego none ibyo ngibyo uri kuraca n'ibyatsi none. Nibi n'uduhengeri tungu. Ah je nama naje aha ngaha hababura hajya nyine je mpise ngufata. Rwose. Ciye ngufata we nakungene wocu ncika. Ese bebe arana ariko ngiye kwishyuza sibyo? Ndaje ndaguha. Mbe ndashaka amafaranga. Ese njye nkubwiye ko nari buyaguhe iminota mike ya byo nuko zarayiganga ntinanabikoza hariho no ariko ari umuntu wari uyafite nanjye guhita nyaka. Oya gira ariko bikore nyine njye ndashaka cyane pe. Ndabizi urashaka kandi nanjye ntabwo nayakwima se. Bizi ndakwanga. Ndesha inzara kwiyambika abandi basi. Ese ko ndeba ibi nibyo wahisemo byo kwitega se ntabwo ushaka kongera kwishaka. Ni ubusitari bwanjye reka. Je niko bimeze? Cyane. Ndagukunda. Nanjye ndagukunda cyane. Ndaje mbigukorera sibyo? Mbe ndashaka pe. Ariko ndame iminota ingahe basi kugira ngo wumve kunyizeye? Iminota 3. 3 nyine? Ubwo 3 jyanye umwe igendanye n'igihumbi umwe n'igihumbi waba uyakoreye. Kanze naguhe iminota mikeya sibyo? Kanze nanamuhamagare numva ko ari hafi mpite nyaguhereza ari ikibazo? Muhamagare nyine. Baba we. Hajya nyine je nciye ngufata ntakumwe uri buncike. Ariko se ubundi wandetse ngewe ngaha reka ingo ngaha oya yewe ntabwo mbyemera. Hajya nyene uri kuragorana, uri kurangora None wewe. se ko nitemeraga ibiti bisanzwe? Hajya nyene urarabira ishamba ryanje. Oya, ndeka. Je ncamenamwo amahera aho hose, iyi ngiyi yose ni ifumbire, hajya hose uraba je mpenamwo amahera. Ndeka Hajya rero, nyene reka nigendere. Umviriza mupfasoni, je ndakubarira, hajya nyene urampa ibinyoni canka nyene je nce nkurange. Ibinyoni? Nce ngusoze. Ibinyoni se ni ibiki? Urampa ibinyoni. Biriya biri kuguruka. Ehe, ndaku ehe sha, ndakwereke. Oya, oya, ariko. Ntakumwe ugomba Oya, none ariko. inganganda. Oya, Kubarira. oya, oya. Ntabwo mbyemera. Ntakumwe numwe. Oya. Je ndace nkurange. Inyoni se si biriya biri kuguruka? Je Njyewe ndagusoza. njyewe noroye inyoni. Je uranzi Oya, none uranzi. mbabarira Uranzi. rwose. Uranzi Ndekura jewe. rero. Ah, shewe ndabona wowe uri kurangora wewe. Mbona uri kundyaryamu ukuntu turadusema muri kumwe, mucata mucata meze gute? Bereka ndagukunda. Oya, niwe waba unkunda ejo. Ndagukunda cyane. Ejo Bari abandi bihorere. Wimbwa ngo bana ubyihorere. bataye wose nibagenda. Oya, ntabwo ari ukuvuga ngo bataye. Ejo ni nkuhamagara bambwiye ngo iki, ngo ari umuntu ngo turi kuganira ngo ibintu gutya na gutya, ngo uba witonze, biriya ni ibice byo kundutisha Erega abandi. byari bro wanjye, jya ubyumva, erega ndagukunda. Waramunyeretse? Nimushaka nze nzamukwereka bro wanjye. Amafaranga ndi gutakaza aba yamvunye, ni igishomba ndi gushyiraho. Ese amafaranga akuvuna gute? Simba nayakoreye kandi ndayacura, simfite imashini. Okay, icyo nshaka ni amafaranga. Okay, reka nze mbikora, ariko kongera kubibona utanambwiye tuzapfa ubusa. Okay, ntacyo tuzapfa, ndagukunda cyane. Ngaho ndaje. Sawa. He mupfasoni, je ndikunda kubarira. Urambara si imbaraga ndabizi. Uracumika inyoni je mba bange Inyoni cyane. se je norora Je ndagufurira aha ngaha, ndagufurira. Ndeka rero nigendere. None hewe wowe uri kurangora. Oya, Uri reka kurangora. nigendere Mugabo uri rwose, kurangora. reka nigendere. Reka Jya aho ngaho hasi. nigendere, Jya aho reka ngaho hasi. nigendere, njyewe reka nigendere. Je ndaca ngutema. Ushaka gukora ibyo ushaka Je ndaca rwose. ngutema. None se njyewe ko nanjye ari uko ubuzima buba bwananiye nkaza kwishakiramo udukwi. None umva ndakubarira, umviriza, je ndakubarira, urampika inyoni canka nyene nce ngufurira aha Gusa ngaha. ko nta cyari ikinyoni mfite, ubundi ibinyoni by'umbwira njyewe mba mbizi. Ikinyoni ishaka imwe cy'abantu bakuru bakuze hajewe nyene. Ibivangavanga se cyangwa Aya, uri kurangura, ehe. Oya, Hera aha ngaha, je ndagomba kijya. Oya, ariko ndeka mbasi, jye reka nigendere. Guma aho ngaho hasi. Reka nigendere. Je ndaca nkigeraho, je ndaca nkigeraho, uri kuranyumviriza canke ntakungene wewe wumva? Reka ngende rero njyewe. Nanjye nige gutamba.